va mu nzira ndashaka kugera mu rugo oya se va mu nzira ndawe nako mushaka ndanagukwita oya ntacyo ndeka nuza muri mu rugo oya I'm back in music in 2 days ago. Hey. No, sorry, if you missed it. And then we are back to tugarutse mu kiganiro ni Avenue 387 nirigara nk'ibisanzwe urabizi ko tugomba kuba turi kumwe nawe guhera saa 8 ariko twagiye tukubwira ngo turagarukana n'abantu barenze batwika ariko sha nyine iminsi yanjye ndimo nage nyemerera kwakira abantu tu bona yesi mara uyu munsi rega okay reka dutangire gutya nyine tuvuga tuti murahabaye mubwire n'abandi baze ibintu bigiye kuryoha cyane iri gara ry'uyu munsi rero abantu dufite hano harimo uhaje bwa kabiri hakaba na babiri bahaje bwa mbere amategeko n'amabwiriza birubahirizwa reka intebe mitena nayigira gutya sasa bahati we nturimo mu bantu nkene yavuze ngo bahati abe yigenda nahagumye nari ngiye zona mu kanya nahira nari magurutse ngenda ese ko mwe munyirukanye rwo oya we turakwiriye iki kuko nawe twarakunyuzere gurabizi hano ni mwaranyuze cyane ngiye bonyuzuye okay amashaka ko byabindi byabaye hano tugira amategeko n'amabwiriza agenga ahantu hacu ariko ntago bikomeye cyane ntituvuge kunyuzura ngo mushaka gutuma birukanga narimo batangiye kundeba gutya okay hano kugira ngo tuguhe ikaze werekane impano ubufite muri nyinshi cyane zitandukanye ubwo sinzi mwese niba mufite zitandukanye cyangwa muzihuje duhere hano ufite impano zingahe mani imwe yihe yo gukina wo ntayindi ni ukuvuga ngo iyo filime zitabaho ngo ari kuba hari ukundi kuntu bayeho bitameze neza ngiye mfite impano nyinshi ariko iyo nabashije gushyira hanze n'imwe niyo iri igaragara watubwiye n'izindi ubwo izindi nizishyira hanze nzazana zo kuzibere harya rinda watubwiye ngo ziracyahishwe ngo nawe ntaraziwe okay ntari ibi biroroshye icyiza mwese muzihuriyeho noneho akantu ngiye kubasaba ni akantu koroshye mugiye gukina gasen muri babiri ariko ako ngiye kubasaba ni akanjye ngiye kwisabira burya umuntu yazi gukina filime icyo wamubwira cyose aba ari tayari kuhajya wowe ugiye gukina umeze wari wabona nk'umuntu nk'umusazi urumva byajaguye iki noneho wakine ari nk'umuntu ari kuguhumuriza kugira ngo tuze so twagiye twasabarize kamanitse ke n'ubwo ngiye gusara ko hari abasazi basara bagakuramo imyenda oya nibi byo binjijemo buri gihe none oke bikore nyine nk'umuntu wenda wa utangiye gukira wagize ikibazo asare nk'utangiye gukira wa muntu wajya muri be bamujyanye hahandi mu kigo cyawe urero hari igihe ushobora kunsaza nabwo gatuma ngiye gusarana na gukubita
ari cyose umudi oke nahaguru kampasha eh aza mama urampata gusara cyangwa urampata ni ukuguhumuriza so eh warafagufasha guhumuriza tu kamaza ni seke yaboneka n'urwa no kubita bice muri kirya gihande twitire Ubu ngubu umuntu temera okay ubu yabimikaze kwirigara ryacu se uri umva yuka temeye no kuri kwimana yaba afite ikibazo cyakomeye cyane so tubahaye ikaze ubwo reka muhite munibwira abantu bari kutureba ni bande turi kumwe muri kano kanya eh ntacyo nitwa Mutoni Keza nkabana na nitwa Labia Labia Okay. Nanjye nitwa Nikuze Alice. Nkaba nkina muri True Love nitwa Niki. Niki. Okay. Hano turi kumwe na Kibamba we. Mwenyewe. Sari yivugara. Yitwa Bahati. Aya nge nabo nyine yivugara. Ubundi umuntu wese ufite nimero yandikaho Bahati entre parenthèses Just Family. Aya ubu byabaye byinshi. Ntabwo nkivuga ni Bahati, wavuga Bahati Just Family, wavuga Makacha, wavuga Mbaya Lars, wavuga Muhebrai, wavuga Mbaya Sir, wavuga True Love. Mana nanyu sigaye bicana. Byabaye byinshi. Nzi mu gihe by'amatara ariko ngiye ndi miriti. Uri miriti. Talent. Talent. Okay. Aho utabyemera abafite n'ikibazo. Utabyemera n'eri buyariya. None se. Yes. Reka tubanze twiherere kuba kuri bashiki bacu mwese nakeka ko True Love ni filime ya mbere mukinyemo cyangwa hari izindi mwabanje ubwo nukugira mpite mutubwira background zanyu kugira n'umuntu uri kutureba bamenye none duhere hari ahanjye niyo ya mbere ngaragayemo n'ubwa mbere ubwa mbere okay nanjye n'ubwa mbere ngaragayemo Mese n'ubwa mbere. Siko Bahati akazi. Seba. Kanawe nkukurikize. Kuki wavuze ngo mfashe icyemezo cyo gukoresha abantu badasanzwe bagaragara mu mafilimi. Uri uzareba kenshi abandi bazikora. Bakoresha ya mazina casting ugasanga ni ba bantu gusa. Ngiye byanjye batandukanye bro. Icya mbere si nkunda umuntu uza muri poje yanjye. Azavuge ngo yakunzwe kora ko ari mu Sibyo sibyo okay kuzana umustari muri projet ndakundwa agenda kwa ngo yakunzwe kuko ari mwe icyo ni cyambe cyakabiri ngiye mbashaka guha abantu story story nziza imeze neza bakayikundira story yayo apana bayikundira abantu abastari bari yes icya gatatu ngiye ndumwanditse kandi mwiza byongera mwiza wabyize ariko mfite uwo ni inspira ku mugabo bita James Cameron James Cameron abone umunyamerika ko nota muzi ne wanditse Titanic yanditse za Avatar James Cameron biragoye kugibona projet ye irimo umustar ntabwo twatuzi DiCaprio tutaramuna muri Titanic yes ntabwo twatuzi Rodriguez tutaramuna muri Avatar afite ukunaza na talent shyashya akazizamura akazereka isi kayigira iki yes none isi igasigara ibashakisha abantu yes niko nabikoze no muri Mbaya series Imusa abantu no kwabazi ba Jolie ba Joxy ba Jessica today na abastar so rero no muri True Love
nuko mbikora njewe ubwangi zina ryanjye riri hagije kugira ngo nifashe kubona branding undi muntu yes nyene undi musitari w'ikise muri sinema njye mugi ari izindi tatu ikindi kandi abasimiyaste bari mu Rwanda ni benshi aba babastari ako dukene no kumenya abandi bana babahanga mu gukina filme bafite talazi zikiri mu rugo so njye rero mfite ukuntu niyo objective ngendera kugira ngo re projet yagite biranagoye nta na projet yange muzabona iri mu musitari Yanzu projet tamu mustari huko nyepa to abantu bagire abastari. Yes. So reka dukoreshe amazina iyo muri filime hanjye wowe ukina witwa Labia. Niki. Niki. Okay, mane fashe nkomeze byibuka. Labia Niki. Uyu munsi ni kwa gatatu. Byanze bikunze ubwo ni ikibazo mwese muri bunsubirize rimwe. Hari ukuntu iyo umuntu akiri muto abavuga ngo fite inzozi zimeze. Hakaba n'igihe bibaho ukisanga mu kintu pan accident atari ibintu watekerezaga kuri mwese ubwo mutunyurire mu rwo rugendo ubwo murata mutubwira bahati we mwahuye gute bwa mbere sabwira ati muze numvisha ibyo bintu mu byakiriye mute ndabona ruko zabaye yadutera igice sibyo tugiye gukora tombora noneho uzaje usubiza mbere nuri watoye ku kiranga ntego Nari mfite ibindi bindi numva nyine nzakora. Byari ibihe. Byari ibihe. Ibyo nari nashaka gukora. Nashaka kuba umuganga. Birangira bitabaye. Nyuma nza gusanga nisanze muri mufite. Okay. Niki? Njyewe nakuze numva arizo nzozi zanjye. Mbikunze bijyamo dushaka. Numva ari bintewe ishema ryo kuba nakora uko byahoze ari bintu nifuza kuva nkiri umwana ubwo rero ku bw'amahirwe nibwo naje guhura na Bahati nsanga nawe abirimo abikora neza amfata akaboko turazamuka wari usanzwe umuzi cyangwa nari nsanzwe muzi ko namumenye mbere atarajya mu bintu by'amamovie akiri mu muziki nyuma za kujya mu mafirme dukomeza tuziranye noneho nisanga agiye mu kintu nakundaga bita byoroha umuntu ashobora kwibaza byarewe byose muri bakuru iyo tuvuze bakuru tuba turi munsi tuba turenze ya myaka itwemerera gukora ibyo dushaka kuki mwatinze kwinjira muri filime ni iki cyateye wenda mwari mutegereje Bahati cyangwa arahandi mwakomangaga bikara okay sinari ntinavuga ngo nari ntegereje Bahati kuko niyatajya kuza nari kubikora ahubwo hari igihe ubu gifite ibindi bintu byinshi mu rugendo rw'ubuzima utaragera kuri uwo murongo ngo uvuga ati reka noneho nkore cya kintu nashakaga gukora okay yego aho ni fresh ari ukuntu wa mugani timing aba ari nziza wenda kuri Labia bwa rugambere sibyo wamukuye ne wavuze uti cyawagiye kuri Instagram ubona udufoto twavuga ati uyu mukobwa ufite character yagwa kamushakishe tu no Labia ubundi byatangira umufana wanje yari twamenyanye n'umufana wanje ariko n'umufana no muri mbaye muri mbaye okay ariko nge ngara ba parents na mureba bangara bigihagara cyangwa parents nkabona ko ari umukobwa ushaka kuba yavamo umwactress ariko simbi mubwire ndibuka naci ahanga turi kuransa casting yes ariko ntabwo naba ninge wamwihamagari ndambwira ati ndagushaka ambwira ati se ko ibyo binatari ibintu byanjye kuko ntabishobora ndabwira ati kamwe wowe mbwino uburi yakambwiza ukuri umu director mwiza apfa kuba babonye mu character ashaka uko byanyinda kose nubwo yaba atazi iki wano ufata ukamufungirana ahantu ukamuha aba trainer apfa akabikoze kuko byanze bikunze body ye iyo ukeneye hari ahantu ubuno yakora yes araza bwa mbere biranga kabiri biranga ndavuga ati rero akajya mbega byino byose ibintu byanjye ndavuga ati no nutabikora nzaba nari umudirector muzima nanjye nzasezera ku kazi kuramubwiye ko namwe nabonaga body ngumva ndayishaka tu rero nabonaga ari iyi herore se mwavuga ati aha kabisa yafite ngaya cyane bro ndaka nkumubwiye mu Rwanda dufite abakobwa beza ariko se niki kitwe koko dufite abakobwa beza
bigaragarira hehe uyu munsi uzuye munsi mpamvu tuvuga ngo mu buhinde babakoga beza nuko ara filme z'abandi turi gatureba that's great sebyo so movie ni kimwe mu bintu bi brandinga ubwiza bw'igihugu igihugu yes uyu aho nagomba kumushyira ari hose in case nabonaga ko Boden kineye yagomba kwajya kakina kandi ngerangoye icyumweru kimwe ariko icyakabiri yaje kumera neza n'uyu munsi mubaje abwira ati cyakora bati ni direct arasetse nifuza kubabaza nihe ni cyake kintu yakubwiye gukora kikakugora byatari ahubwo sikitaranguye bwambire kimwe cyakurangije kabisa kamwe wibuka ukavuga ati bahati mbabarira ndanatashye noneho ibi biranze twari turi gukina ndi guhamagara umuntu kuri phone yangije uwo twari buganire nyuma yaho akaba ariwe nicira buri mwanya umunsi wose urinda bwira nta kintu kimwe mukoze wawo seni mwe yatunaniye umunsi wose bro seni dufata umunsi wa kabiri seni yongera tunanira ndamubwira ati rero ukeneye hari ibintu namubwiye akeneye nyuma tuza kubikora no tubikoze mbona abikora bwa mbere ntabwo yabimaye neza uko nabishakaga ariko mbona ko bizavamo uyu munsi ari kuma none kuko ubishaka ubu ngubu ubu ntabwo ukosora ibintu byinshi ikaba utindi agorana na gato actually kuko we yabyivugiye ati zari inzozi se ikintu ari ikintu cyawe kikurimo kiba kikurimo ntabwo ari ikintu w'ingingo ubona nk'ubungubu narifashe muri lab ya mbimushyiramo ariko uyu nguyu byabimurimo wagiye kuri set umunsi wa mbere ngenda mvuga ati mbonye umukino niki kabisa yisanga ambwiye ati njye navuze ati mbonye umukino ariko hari n'umuntu wenda uri kutureba utarareba kuri True Love cyangwa akaba yibwira ko itarasohoka wenda ok mugeze kuri episode ya kangahe uyu munsi tugeze kuri episode ya 14 murayigereje twagiye abashoramari ni munsi ariko ubushize navuze france bose wanya twaba tuganira senti makeya abanyarwanda bakurikira jenoside bajya bayireba bro ashoremo se buragira ngo ntari kukumva oya nabibone mugezeho iyo message icyo nzi cyari kukureba umva france nk'umusinasti njyewe nguhaye gahunda yo kureba filime yitwa True Love uyicareho irebe neza kuko abanyarwanda bakurikira jenoside ivi n'abanyamahanga kuko iyi ni tv ica kuri kanari facebook bakeneye kureba imiki kibera mu rwanda reba True Love ica kuri shano yitwa Mwanzi tv nurangiza nkeneye ko tuganira ngene tukagena ibiganiro amafaranga nza make ashoboka ariko abanyarwanda babe ibyishimo homework hano bahita mu rugo rw'imyidagaduro ari mu rugo rw'imyidagaduro umva abanyarwanda umuntu wese uri muratureba reka tubanze tumwerekeho aga trailer kino filime gatoya k'amasegonda wenda nka 40 kugira ngo munarebe ishusho yayo munarebe bano bantu turi kumwe hano uburyo nyine baba bagaragaramo uko bakina turahita tugaruka dukomezanya nabo kuko turacyaba fite turacyahabaye cyane tanu kwa tanu nizere ko True Love mwayibonye nizere ko mubonye uko ni abantu turi kumwe hano nyine bitwara bari gukina ubwo nyine bahati bamumenyeho amazi filimi ihita irangirira aho ngaho ubwo niba ufite amatsiko yo kureba ibizakurikiraho ntitubabwire abantu bazayisanga ya of course ni ku Muhanzi tv niho gahunda zacu zica kuri YouTube ariko kariya babonye ni trailer ni agatrailer n'agace k'amasegonda angahe bajyeho barebe kuva kuri episode ya mbere ubwo ndabwiye batayireba barebe tugeze kuri episode 14 ku Muhanzi tv kuri YouTube channel ubundi ibindi byose bazambwira mu makomantere ariko banakore subscribe by the way yes ahangaha ubundi ni cyo cya mbere bagomba gukora ariko tukira feedback duherukana bwa mbere uheruka ahangaha yari itarasohoka ari nko kuyironshinga ubu tugeze kuri episode ya 14 feedback imeze gute ma good bo njewe sinzi icyizere nigirira ako sinyigira icyizere kiraza amasinde ngiye ngiye gukora proje narabwiye ubushize ati ngiye gukora proje kandi byanze bikunze ngo mukaba nziza mba mbizi bitewe n'icyo ngiye guha abanyarwanda nzi icyo bakunda nzi icyo babashaka nzi amarangamutima y'abanyarwanda sibyo
filme yarasohotse ni filme nziza ubona barayikunze cyane irarebwa cyane filme ushobora kwa uploading karibu n'abantu 50,000 to 60,000 mu cyumweru kimwe so nta kuwambwiye ko abantu batayikunze gusa sicyo nshaka ntabwo nshaka ko iheraho ngaho ndashaka ko iba filme nibuze tumaze amezi abiri twumva amezi abiri ndashaka ko iba filme nibuze mu mwaka ikintu ngiye kuvuga nigeze naragikoze nagari nisubira isubira gikorwa nigeze gukora mbaya iba filme ya mbere mu Rwanda hari amezi agezeho iba ari iyoboye igihugu iyoboye gute yamaze ariyo ya mbere iri kukurikiranwa cyane igira views interviews ari hagazeza muri views yagaze neza so rero ndashaka ko na True Love mu mwaka umwe iraba ariyo filme iyoboye nyine ifite views nyinshi cyane so rero ni ibintu niyo target anye na objective ndashaka mwaka umwe ko Nicki Man azajya ajyahara agatinya no gukandagira mu mugi n'ibirenge just kubi abafana bavuye isi nicyo nshaka yes mu mwaka umwe cyangwa imyaka ibiri uretse ko mu myaka nk'ibiri cyangwa itatu nzaba nagikina muri sinema mu Rwanda ngiye ni Hollywood bro Hollywood yeah that's my target that's bet and I wish kandi bondi niho hano byose bivugirwa ejo bundi nabwiye umuntu yarambajije ngo target yawe icya mbere ngene mera ko ngiye mu kinyombe mu Rwanda mwiza mu basore mu bajene ubihakana afate ibura kuri ariko reba tatu yiyanditseho hariya ni black scroll oya umuheburayo hano ni umuheburayo umuheburayo ngiye nizera muri bibiri icya kabiri rero niba nemera sibyo niba mwe niba nemera ko ngiye mu kinyombe mu Rwanda mwiza nkaba nzi neza ko ubuhanga bwanjye abanyarwanda babibonye hari indi si nyene ko ibona ubuhanga bwa makaca bwa bahati bwa black scorpion iyo si rero ni iyo si bizatuma ingaragara ku isose ni Hollywood none sa ugoba wakoze projet ukayitangayo nagiye yo se nkakirira ngo umugarwa bari bati dufite umunyarwanda ukina Hollywood sahire so for what tangwa urugero rumwe rwose cyane umukobwa bita Lupita sumo nya Kenya bamukuye Nairobi yes uyu munsi ni star ku isose kuki se mutumva ko dukeneye umunyarwanda witwa Bahati ugomba kuba ari Hollywood aduhagarariye mani ngiye wenda nagusengera ibyo bibeho mani ndetse no kunsengera imana yangije kubyemeza kandi who God bless no man cast that's great mani ndabona na confidence wenda bari fresh sinzira reka mpere kuri Rabia urumva wisanze muri sinema bwa rugambere wenda abantu benshi batabikuziho ujya kubona ubona episode irasohotse uri kugaragaramo iwanyu wari wabibabwiye yego bari babize okay noneho bakimara kubona ibyo wakinye uko wabikinyemo nubwa mbere ni ibintu utiyumvagamo ni ibintu wumvaga kuzibera nyine docteur ukagivura abantu sinzi bahise bakubwira ngo comment za mbere zo mu rugo z'abantu ba hafi ya bamaye courage bamubwira nyine ukomeze kandi twifuje kuzagera kure nta wigeze akubwira ati wapi kabisa ntabyo ushoboye bireke aya nta wabimbwiye Eshari umaze kugera muri episode 14 bataraguca intege buryo buri umunyamahirwe ubukazi ugeza guca intege oya nabwo yanciye njya ko yabanje kumbika iminsi eh njya kuri shoot bagakina ndebe nkata eh ukajya wumva yose naje gukora iki kandi naramutuka cyane okay comment wowe bite kugeza uyu munsi nje nkitangira gukora bino bintu ntago nari sentaka kwita mbibwira ababyeyi ahubwo narabaretse babone ibyo nakoze ko ndibuka ubwa mbere mama kibibona ntago yari mu Rwanda yari ari muri Canada yampamagaye Nicki kandi ubundi yarasanzwe mpamagara Alice aseka cyane wow ndavuga ati mama yabibonye numva ni ibintu byiza arambwiye ati kutari warambwiye kuko ari ibintu ngo njye mbireba nti nabitangiye ampa courage arambwira ati wabikoze neza ariko mu bashuti hirya no hino ntihabura kubwira ati wagiye mu bintu ntakunda ibyo bintu si byiza nyine ntihaburamo umuntu ugutega ariko uko mbikunze niyo mpamvu mbikora hari hari utumesaje ngo abakobwa bajye babona batangiye gukina filime ngo warangiritse cyane mwaratubonye cyane iyo ukabonye umusubiza ngo iki urumva umuntu yakubwiye ati warangiritse uhita umubwira ati urimo urareba Nicki hagara Alice
okay. Hari niki uri gukora ibyo director yari kumubwira ati ryama hasi ndaryama ariko hari na lise mu buzima bwo utaryama hasi aho ni fresh twigire kuri niki ni nkihe role kugeza uyu munsi urumva ni filme ya mbere role ufite hariya muri True Love nyine ni yurimo since ko wenda bazaguhindurira ariko se ni nkihe role uba wumva uvuga ati wapi iyi role bahata yimpaye namutera ibyatsi ntabwo ati boss ijyana ryawe nje rero bitewe n'ukuntu nakuze mbikunda bireba bitewe n'ukuntu mbibona nta role director wanjye yambira gukora ngo nyange sure eko kuko mu gihe cyose ndi gukina ngomba gukora ibyo bambwiye kubikora nkabikora kandi neza kuko ngiye kumubwira ati sinyikora ntabwo naba nkiri umukinnyi ntese naba naje gukora iki hari ama filme kuri uyu munsi mu Rwanda harawe ageze abantu benshi baba ngira ngo murareba namwe mwese buryo ushaka guterana imbere ureba abo muhatari ureba isoko rikora imbezi ibyo batanga filme ziba zirimo ibintu byo gusoma na kugira gute mwese muri abakinnyi uko muri batatu rese arambira kuri koteye uko abyumva aho ya atarenga ngira ngo barazireba uko babikina murabizi singombwa ngo mbisobanure mvuge ngo gucya ABCD byose paka kuri Z wowe iyo role bahagize uko bwa singombwa bahati gusa kuko role yo gusoma na cyangwa n'izindi zose hari zemewe mu Rwanda n'isitemewe ariko buriya se hari ugusomana mukagira no mu buriri iyo role imeze gutyo ntabwo wayikina cyangwa ubigejeje kure cyane oya aho wabigejeje niho nawe bigarutse ntabwo yayikina ugiye kure cyane ibyari byo byose iyo yo kure cyane ntabwo yayikina biri prolonge gusomana biri prolonge ntabwo nabikora niki urumva akenshi ubundi ugiye gukina uba wiyemeje ubundi gukina se ni iki gukina nyine ni ugukina hariho ibintu ukina bikagaragara yuko wabikinnye kandi wenda utanakoze n'ibyo abantu bari kubona sino kukubamo ariko ukuntu ushobora gukina uri gusomana mwe muri kutureba mukabona turi gusomana kandi n'ibintu utahuye bagahenda ari kubivugana ni nk'aho baba bakatinze byari bigiye kugeraho bikanga urumva kandi uri kubireba aravuga ati niki yakinnye asomana kandi ntasomana oya none twe turi kuvuga ntabwo turi biri kuba nyine muri kubikora ariko muri gukina filime wenda okay we wabikora aho wenda ubwo urahita unadusobanura niba wenda wari wanabigeragezeho cyari filime anyuzemo birimo niba muri izo episode araho biraba nyine abaturage bareba filime bo hari uko babibona bitandukanye n'uko byakinwa nicyo kintu rega bagomba kukimenya bakagisobanukirwa ibyo bibaho cyane twaranabikoze muzabibona gusomana muzabona twasomane kandi twakoze iki neza twavugaga iki nagira ngo abisubiremo muzabibona byose birimo njye rero njya kuvuga kuri icyo kintu ndaza kuvuga kuri side ebyiri as actor na director as a director na scriptwriter ubundi mu Rwanda iyo ugiye gukora filime iyo umaze kuyandika ujya kuregisteringa muri RDB ukajyana full script and synopsis mbere y'uko bayapprovinga baguhe copyright yayo babanje kuyikorera so filime yabaye approved kuva muri RDB ntekereza ko nta ibirimo byose biba byemewe gukorwa yes wabikora ikindi cya kabiri nuko iyo twandika filime twibuka n'umuco w'igihugu cyacu tubamo so hari character cyangwa se hari umuco abanyarwanda tutamenyereye ntabwo nyinshi aho kwandika filime ndi gusimbuka etaje kwa Rwangura kandi abanyarwanda tutarabona umuntu wasimbutse etaje ikindi twe twandika ama drama movie niyo twibandaho cyane tuba tureba abanyarwanda umuco character z'abanyarwanda izihe imico yabo bakunda iki niba ntazi kubona umukobwa muri Fer Rouge ari gusomana n'umuhungu
ntabwo ndibyo kujyana muri filime baho ntabwo turi bubyumve kimwe ngiye kugira ubwenge neza ndabwo kuvuga iki kibazo nahereye kuvuga ngo ibigezweho uyu munsi bigezweho mu Rwanda ikibazo si ukugerwaho kuko ntabwo bigezweho uyu munsi cyane cyane nyine izo kuri ibigezweho si ubwa mbere bibayeho kuko byahozeho kuva kera reka ngo rugero hari ibintu ubundi sex tuvuge sex na sex ni ibintu bibera mu muhezo abantu babiri ntabwo kano kandi ndamutse nsanze umuntu ari muri feruje ari ku gitambe kuri umukobwa bari kumeka nka sex nk'umunyarwanda ariko hari ibihugu kuri plage ugasanga ese twebwe kuri plage ntibibaho shuwa ugisenye ukabona abantu bari kuri plage ku manywa ya erega mwashiritse ubwoba rwanda rw'ejo rwararangiye urega byo tuvuga ibintu uko biri rwanda rw'ejo rwararangiye ariko nujye gufata video urayerekana uburyo bagiye muri icyo cyumba n'ibyo bakoreye mu cyumba listen ngiyeshe gukora script ngiye na girlfriend ari dukunda tukakisinga mwe nafu ariko nitujya muri imyenda aho ngaho hotel uyu muko byo tubizi muri Amerika kandi muri Amerika ho biremewe ariko mu Rwanda dufite abantu bakritika ibintu byacu cyane cyane bashingiye ku muco w'igihugu badashingiye ku byo bikubonesha amaso sibyo ugasanga gukritika action yabaye atitaye ko iyo action ari nziza cyangwa se meaning iyo action muri iyo filime atitaye ko binabo umuco w'igihugu aba bati eh iyo filime biri kwigisha abana bacu bura biri kwigisha ariko nanone tubatege ese za bo ntibazireba nyine nicyo kibazo nicyo kibazo cy'abanyarwanda none se ahubwo none se mushaka ko dukora ibintu bari bwange ntabwo bari bubyange barabireba n'ubundi abana barabireba baba babihisha n'ubundi babaye umbitane kuvuga erega ba buri ikintu nemera ahubwo naje gusanga birakura kandi bizayino nawe ushobora wowe kugira umwihariko none ugakora imizu anyway ariko ntago turi kubashuka ntago turi gushuka aba director bo mu Rwanda please ariko ni ibintu bihari tuve muri sector ya sinema tuve muri sector ya sinema ho gatoya tujye mu muziki uyu munsi ugiye mu Rwanda ukabona umupasteli umuvuga butumwa ufite dread bite twumva ari ibintu bitabaho ariko ujya na yobure aba artist singers baririmba gospel singer gospel singers bose abenshi na drugs whatever ariko mu Rwanda kubona tubonye ibaze tubonye nka Israel mbona afite dread come bahita bamutenga se nta bahita bumva kano kanya tubonye Israel mbona afite dread ku mutwe bahita ariko biterwa none se nuza kavutse ntibamwakiriye kavutse baramwakiriye ndi kubabwira ikintu bitangiye kuba kano kanya ko nabwo nago birakirwa ahubwo rero nakubwira ibintu biri gukura usanga abanditsi bafite ubwoba muracyafite ubwoba bwa societe uburyo ubu bafata ariko utagize n'ubwoba udatekereza burya mbwiza ukuri utagira icyo ahomba niwe utagira ubwoba ariko ini kesi uzi neza ko ndi bukore proje yanjye ejo bakayihagarika ese barayihagarika cyangwa ahubwo abantu nibo bayikritika utagira icyo ahomba niwe utagira ubwoba ngewe ni kese nzi neza ko hari icyo ahomba ngomba kujya amakenga ahubwo wa mugani hari yahagaritswe abo bakora ibyo suzi zisa nk'ujya uzibona ndazibona hari bahagaritse kuki se muzitubajije kandi mukazibaza muri sikote negatifu hoye nta kote negatifu irimo oya urumva turi gupromotinga True Love nitujya kuvuga izindi turaba turi kuzipromotinga turaba turi kuzipromotinga kandi nawe uzizi turaba turi kuzipromotinga hari umujama ni inshuti yanjye cyane pe muvuze umusare yaranyandikiye inbox arambwira ati bro ngiye gusohora epizode imwe mu epizode mfite ariko ndebere hanze ndebere urebe niba bazamera ko iba approved kwanza kuri YouTube ne ebye yamara gacha gato amwasimo sa ibintu uwo muntu tubakwa nawe nsingiraho ko byanze ukunze ni nawe muri kuvuga cyane nabwiye ati rero wagiye kuri shoot wabyanditse urabikina wingisha inama kuko n'ubundi nkubwiye ngo wibikora urabisohora sohora bavuge ntibavuge agisohora najya kurambura kwa Decathlon ngo murebe
ariko umva naramushutse kubisora ko ntacyo byabimwe ntago byaraje sonde yo kucya yakugira none se kugishije inama n'ubundi byararangiye katari busibe projet ye ndavuga kuri True Love eh best true story best movie ibyo byose muvuga abanyarwanda bari ku byo byatwavuga aside ya oya hano abari muri rusange muri sinema nyarwanda mu byayubaka se cyangwa mu bituma idatera imbere cyane nkuko abivuze ngushaka kugera Hollywood nkeka ko tugize abantu 10 bari nimba ndi Hollywood inzo bya ibyo nzakura muzabora ko nzaba ndi mu gihugu kibyemera kitabihanira kitagira gute ariko uyu munsi mu Rwanda bro hari tajya ku muri Tanzania nange kuvuga ibintu nibaje ko ndi ku televiziyo live nari wi muri Tanzania hari filime Kanumba yakinnye byamusabaga ko umugore we ntabwo akundaga ko baryamana kandi bakabona atagomba kumuca inyuma buri munsi byamusabaga kujya muri toilette akajya kwikinisha ikinyarwanda ngo sinzi niba ari kiri barabyumva nta kibazo ariko umukundo babikoraga batwerekaga araryamye muri bathroom ukuntu bakatwereka amano ari muri gutya automatique ngo mitubona igikorwa ibyo arimo yes bagatakwereka side close up ubona umuntu nyine ugahita ubona igikorwa arimo ariko nago batwerekaga ino parity kubera iki man we africans hari umuco nyafrika tumenyereye tutagomba kuha abatukurikira hari inyigisho za nyafrika erega natwe iyo revo natwe ibyo nta kibazo byakorwa ariko se n'abasinema nyarwanda itari imbere bidusaba gukora ibyo bintu reka da ariko birabasaba gufunguka mureke dukore sinema nziza zidashingiye kuri ibyo bintu kukoza soni kuko n'ubundi nese kanwaze ikibazo kimwe filime bita uyu munsi turebye filime nabwirihera ino filime muri South Africa bita Noza niyo ino Netflix yaguze Noza Queen of Kingston ya filime usambanye bombe is a hit movie kuki se tutakora filime nk'iriya tudashingiye gusa kuki mwumva ko kugira sinema zacu tari imbere tugomba gushyiramo ibyo bintu muri kwifuza kubonesha amaso yanyu baha reka ngo hagareka nkugarukire ndakugarukiye mutazakina ibintu mukazanamo n'ubutinganyi Ee akamagaruki. Ni natwemera kuyikora na ndakugaruki. Muga mukina ibi byo dusanzwe dufite nta kundi. Nabyo bizakura. Twikinire drama. Ndakugarukiye. Abanyarwanda bari emotion developer emotion. Abanyarwanda bari emotionnel cyane. Mureke tubere ibintu bya emotion kuko bahusambaye. No kuri pe. Ndakugaruki. Gose mwana wange nakora cyo bunda kasaba. By the way, ndavuga nkanje bahati ndi kuvuga nk'umunyarwanda wose abikunda mu bikine kuba hari n'abikina ariko kuri side yanjye nzajya nerekana umukobwa yinjiye mu cyumba umwerekana asohoka hashize amezi atatu ane ari kumukatwite ariko kumbwira ngo ngiye kwereka kwageze mu buryo nda amashuka hejuru ako nje nabikina we wabikina umuntu ashobora kuza kandi yakwishyuye mfite filime kunuku si amafaranga as a good actor nabikina ariko ntabwo nabyandika ntabwo wabyandika ariko wabikina that's great aho ngaho narebe hanyuma tuguruke hano mfite ibibazo byinshi by'abantu banyandikiye aba ari byo tujyamo mbere yuko tuza kugira natwe utundi tw'amatsiko dusorezaho reka mpere kuri uyu nguyu ati salama Christian mpera ni kipis kuko ari romantike kabisa ni Claude Kimisagara abasamura hatwitse uyu nguyu atubwiye ati mbariza Bahati ati muri iriya filime ni uwuhe mukobwa abona ashobora kuzashyira mu rugo nk'umugore nta numwe muri nta numwe nze nge ndi munda n'abakozi bari okay uyu nguyu yatubwiye ati mbariza uwo mukobwa wegeranye na Bahati ngo akunda kurya iki afaniye ikipe mu Rwanda no mu mahanga mu bahanzi b'abahungu mu Rwanda ninde wamubera umugabo iyo ugenda kimwe kimwe asubiza kimwe kimwe shareka tugendere kuri kimwe kimwe ufaniye ikipe mu Rwanda no mu mahanga mfana ape hanze mfana Tottenham Tottenham inka yanjye Tottenham ubaye umuntu wa kabiri kanyizo ubaye wa kabiri kabisa naye inka tatatu uyifanira iki ubwo ndayikonda nyiga gutangira kureba umupira niyo nahereye muhe muntu ayigukundishije nta muntu wayinkundishije
Ni ukuvuga ngo match ya mbere warebye warebye ya Tottenham iratsinda urayo. Ariko iri gukina ndabikunda. Jamaye. Shahe, ndagushakira kanyizo muzaje murebana. Niwe umuntu wa kabiri mbonye ufara Tottenham kabisa. Mhm. Ati mu bahanzi bo bahungu bona rinda bakubera umugabo mu Rwanda. Ntawe. Okay. Ikindi ati sha ibindi birafatanye. Okay, sorry. Ngukunda kurya iki? Nkunda igitoki. Okay. Mhm. Uyu nguye atubwiye ati Chris Mbabarira umbarize Labia ati afite metero zingahe ko mbona mwese abasumba. Sha yambaye n'imeto ndende. Sha n'imeto yambaye n'imetero. Imwe na 70. Imwe na 70. Eh okay. Nagari cyane ariko da. Ebyiri ntago zirizo. Yes, ati hey ni Sandra mumbarize bati ngo afite umukunzi. Ndamufite. Mhm. Harye bushize ari hano yaramutubwiye. Bushize n'abanagiraga. Bushize yavuye hano mushakisha. Ngene mugatende ka. Kandi ntujye wiburira. Ndamufite. Okay. Birahagije ibyo. Waritse se tukanamenya izina rye. Ni umustari ntago ari umustari. Naringize ngo uravuze ngo uramufite umufite. Yes, ati ngo ngo mbega baratwika kabisa baranyemeje mu bampere peace ni Clarisse ati ko numva nshaka ku mukinnyi wa filime yamfasha iki bigakunda. Najye kuri Instagram yanjye batumakacha inbox me and then we talk. Okay, uyu nguyu ati nkeneye ko Bahati yamfasha kuzamura impano yanjye yo gukina filime bitabagoye mwa muhanamba yanjye. Instagram yanjye Bahati Makacha inbox me nafi. Ati ngo ye baba data we atuziko naringize ngo bararwanya biri serie. Aya bakinaga. Uyu nguyu yatubwiye ati Chris Mbariza Arabia na Nikki ati muri bombi ninde ukererwa ninde wica gahunda. Okay. Je ntago njane ca gahunda ariko gakerera ntago nkererwa muri bombi ndi ndutinda kuzugera kuri set ne rabbi byari byoroshye ariko je none raha tutanze eh yifuva barindira amasaha abiri aho kumwe mukerera byari byoroshye kabisa. Uyu nguyu yagiye ati salama Chris Mbabarira umbarize Bahati ngo ni ryari aheruka gutera umukobwa indobo mane ngo nabayitewe uheruka kuyitera mu message ze fofa nase ndiri bandi ni mangwa majoro waraya no uyu musore kuri rya yino nago byoroshye musi ndimo ndaririmba I'm in love uko mukeye nuko bwije Okay. Ariko hari ndirimba no cyangwa iyo naza kubona umukara simana ramenye kumwerubaho. Ayo je. No kuvuga ngo baguteye indawo uturirimba twose two kwikonsora ubudufite. Murumva ngo icyo gyarakire kumukara. Ehe. Musinzi kumwero. Uyu nguyu yambwiye ati ngo olala ndabonye impamvu Alice ashoboye scene yo gusara muri filime akina akaze fo Bahati we ni icyamamare nta birebire ndamuvuga ko gusanda bateye intege vraiment barashoboye bakomeze badutwikire ariko Labia ndabona yagize isoni mu mumbwirire ko kwirigara ari ugucangamuka. Kwirigara ni ugucangamuka. Uyu nguyu ati ngo Bahati uwo mwigeme yicaye hagati mu mbarize afite umukunzi. Ufite ukuntu njewe ndamufite. Okay, B ikintu cyamubabaje mu buzima. Ikintu cyambabaje mu buzima ni ukubura umwana wa musaza wanjye. Okay, sorry. Mhm. Se ibintu akunda kurya ibya bivuze ni Aimable Bujumbura. Uyu nguyu ahita yongera aratubwira ati Chris Mbabarira ntuva aho ngaho utambarije abo bakobwa imyaka bafite. Imyaka ni myinshi. Iyo mukure turayirenze. Okay, ni hagati y'ingahe n'ingahe? Ni muri 20 na. 20 na. Oya. Ntagiri munsi ya 25. Hagati ya 20 na 25. 20 na 25, okay. Hagati ya 20 na 25. Hey, okay. Hagati ya 30 na 40. Wawe byihuse.
Wowe byiyorere. Uyunguyu message ni nyinshi reka ndebe izigize byatari ati salama Chris na Bona ati uyu munsi ndabona mutuzaniye abantu batwika filme yabo ndayemera byatari iyo bakimara ku uploadinga ndumwe mu bantu bayireba ati hanyuma mbariza Rabia na Nikki ni ryari bumva yuko bazakora nabo filme yabo ati se bahati yabo reka bakayikora reka mbanze subizime ko basubiza sinzi ngo ni ryari ariko ngiyewe n'ubufasha bwe bwose bansaba muri projet zabo zaba ariko kubana kujya gukina mu zindi filme z'abandi bantu ubufasha bwe bwose bansaba nabo okay ngiyewe ubu ndimo ndakina mu ma movie y'abandi ariko indoto zanjye no kuzaza mbazaniye noneho yawe zivuye mu mbaraga yanjye that's great Aya rata kwirigara na muntu besha na muntu besha ngaha ano na mpamvu yo kubesha ati salama Chris twetwara kubuze ati ndabona wagarutse meze fresh mbariza bahati ati ni ryari yaba yingise buri asinyisubiye mara okay ati ni ryari yaba yarabwiye umukobwa ko amukunda yarangiza umukobwa akamubeshya akamukunda ariko yagera mu rugo akamukatira ni scenario itarakuba urumva ubwo umukobwa ngura mukunda akakubwira ko akukunda already tiba byarangiye ageze mu rugo akagukatira akisubira yabarinzerezi y'ubwonko reka nsoreze kuri uyu nguyu yatoje ati Chris mbabarira mbarize abo bakobwa babiri icya kibazo cyo kwirigara ati nubwo mwavuze ko ari ubwanyuma ariko mumbabarire mu kibaze okay ntari ibi uyu nguyu ati mbabarira mumbarize bahati icya kibazo cyo kwirigara buriya ntabwo twakimubajije ra bahati buriya asanga watabyibuka nagabyibuka njye hano ni mu rugo hano ni mu rugo mwarabimbaje byanze abandi nabagenda basaba amanimero ubwo izo nasimbutse mwihangane cyane turaza kuzisoma izindi ubwo ngubwo ariko hari nimero mbonye idasanzwe ati hello mbariza wambaye imyenda y'umweru aho yaguriye izo nkweto umubwire ko asa neza impamvu nyisomye ifite price 90 sinzi aho iri no nimero mu Buhinde so bakoresha waziguriye he Dubai ubwo ngubwo wasubijwe cyane hanyuma twikomereze ikibazo cyo kwirigara se ikibazo niba babisabye niba bwabisabye tuzahinduranya tugomba kugihindura ntarebe ariko ntacyo biba bitwaye ubwo icyo kibazo ukuntu kimeze ufite intoki n'amano byose biteranyije n'ibingahe 20 bagiye bagukata kamwe kamwe byangana n'aba ex bangaho ufite igare ku mu ex avuyeho batatu ngo hasigarana nasigarana 17 ukibarije neza ra okay naribi reka tukireka mba nkibaze gutya niki ufite amenyo angahe umuntu mukuru agira amenyo angahe agira 32 baramutse bagukuyemo amenyo angana n'aba ex ufite wasigarana amenyo angahe asigarana 28 ubwo ni ukuvuga ngo koresha imibare wize nyine oya saba bayiretse nibane nibane aba ex sure uburyo gisubije ntabwo yari ari siri neza yes ubwo ngubwo reka ubwo nanjye twigire muri bya bindi by'amatsiko byacu ufite tatuwaje zingahe umubiri wawe enye iyo turi kureba isobanuye iki kubera ntabwo mbishaka n'ubwa mbere bibayeho kwirigara ati simbishaka none warenzaho iki ati simbishaka pe muri izi nyo ufite hariyo ujya wicuza impamvu wayishyizeho yego kubera wayishyizeho mpubutse ntabanje kubitekereza neza musengera amatsiko iyo ariyo
Nayo nayo ivuga ko subisi ibibazo. Okay. Mhm. Kikomereze n'ose nagiranye. Katwigire kwandika. Ushaka kumubaza se cyangwa? Bayamubaza. Okay. Nayo ndamatsi gase cyane. Kagira ngo nawe urayafite. Ah Niki. Ni ryari uheruka gukunda umutipe ukabimubwira? Ni vuba. Ni vuba. Aya aya. Ah kwezi kuracamo. Eh. Ubwo ni nawe muri kumwe uyu munsi. Yego. Niyo wateye intambwe urambwira ati ni kuri kw'Imana. Reka nkubwize ukuri. Ejo hari akadibeti kari kari hano. Ngo umukobwa ubwiye umuhungu ko amukunda, ngo umuhungu akwiryaho. Nibyo wambereye umutangabuhamya. Sawa. Duha ishusho yawe uko ubibona, uko bimeze. Nubwo nyine urukundo rukiri mu maraso mashya. Erega gukunda umuntu ni ibintu byikora. Ni ibintu bisanzwe. Kuba nagukunda nkakubwira yuko nkukunda ntago bisobanuye yuko nawe ugomba kunkunda. Igihe icyo ngomba gukora nuko nkukunda, ndagukunda. Nta bindi, nawe ni wumva nkunze. Sambwira yuko nkunda. Ubundi mukundane. Ubundi dukundane. Okay. Ese nagore ufite ngo akagutera indobo. Reka. Cyangwa ni bya bindi ngo amaboko azaguha uyabonera mwira. Urabona kare. Ubwo bamaze gutera indobo batite nka bangahe. Bamaze gutera indobo. Babiri. Kuva wavuka? Se sinababwiye ko mfite aba ex bane. Hateye indobo babiri. Abandi twaraburanye. Eh abandi mwaraburanye. Ntibyarangiye, ntibyanakomeje. Ubwo biracyari aho. Eh byararangiye ariko birangira tuburanye. Eh nagize ngo nyine yari ukuntu ari nkabo bona bajya bashwana batarahura kuri Facebook. Oya. Arambeshye. Sinjya ntibitarangira. Reka twikomereze. Reka twikomereze. Ah wowe ntabwo ngiye kukubaza ahubwo ugiye kumfasha. Ibintu kimwe kuri Niki n'ikindi kuri Rabi. Utubazo tw'amatsiko ujye ubagiraho. Utarababaza cyangwa utarababwira. Kudusanzwe twamatsiko bafiteho. Ako kabazo kubwaho kuna kabazo. Niki nakaye kabazo kamatsiko njye nkugira. Ntago mpatsi. Nese icyambere nta matsiko. Cyokora ikibazo cyane cy'amatsiko. Njye kuri. Ese warozi ko afite aba ex bane? Aya byo nabimenye rwo nabwo cyangwa amashaka utuntu nk'utwo ngutwo umubaze ujye umwibazaho. Cyangwa umutekereza. Ufite amatsiko kubona Niki yasinze. Aranywa se ahubwo byibuze? Ntanganywa arasoma. Icyo kinyarwanda ariko ikintu kigeye n'amabiya. Agerageza. Ariko mfite amatsiko. Ntabwo ari ibintu byanjye. Yo kumubona. Yasinze. Ubwo uba wumva duhe nk'uburyo ujye ubitekereza. Actually ni umuntu byonyine no mu buzima busanzwe murameze nk'umuntu wasinze. None nkibaza yasinze. Yazunda. Hano yigize. Ntabwo aramenyera ibigara. Icyo nzi cyo nuza kuri next time. Azazamubona. Hanyuma sibye nani. Warebye ku ruhande. Karenge ku ruhande bigenze bite. Bigenze bite. Nakure uri muramuvugisha. Nifuza kubona nabi yabitse iwanjye. Oh yes. Ibiri hanze. Kandi wumva yari bitse hanze no kutubwira ikintu atatu. Erega nabwiye ngo ni kwirigara n'ubwa mbere. Mbese yiranze zukunda. Yaragiye no kuvuga wawe, yaragiye no kuvuga girlfriend wawe arabibika. Ntamuvuze byagarukire. Ahubwo amatsiko yarangiye. Kuko yabibu amatsiko yarangiye. Warabyibagiwe. Yarangije kumubikira. Nora gusotoye. Wadusabye tukarangiza ikiganiro bataramuvuge. Oya, amuvugire iki se? Rata tuguha uriya nawe afite filime ari gutuma. Oya. Ndatuma mburakana. Rata bareke kugushuka. Yes. Ni gutyo bigomba kuba bimeze. Namwe ufite akantu yabaza Bahati kamatsiko.
mutavuga ngo twabereye ngo bahati nta muntu ari bwirukane ananiwe kubabaza nta muntu ari bwirukane muri filime mwewe hano ni kwirukane umwigirizeho nkana eh ni nka mutubarize okay duhere kuri rabia tubarize bahati akantu ushaka uje umwibazaho kamatsiko yaba mu miterere ye mu mibereho ye muri rusange ntacyo mubaza n'icyo uzi uzatinya gusubiza ajya atinya kuvugaho akina ati mpaye cyane ibyo ni ibitangaza niki twigendereho baha mu buzima busanzwe iyo wicaye utuje ugiye kwandika filime aya filime no ni icyo bibazo cyayo n'amatsiko mfite niyo mwambiye kumubaza ukunda kubikora uvuga ati mbihaye umwanya uburihe ubikora ryari ubundi ngena ni ka filime sa 9 za mu gitondo kandi mba ndi mu cyuma cyane nibwo mbyuka mu gitondo impamvu ni ka sa 9 za mu gitondo no kwishuri kwiga kwanjye kugira mfate byansabaga kwiga mu gitondo kuko ninjoro mba nayagaye Nicyo kibazo nari mfite. Muza yagara. Muza yagara. Byose ubona nta mwanya wo gutekereza. Nta mwanya wari najyaga mbibone. Ngo wa muza yagara. Ntabwo muri abana beza no kuri kumara. Oya, oya, ahora yayagaye. Mubona ku manywa yayagaye nimugoroba. Ngo bari njye. Ngo mubonye yandika filime atari zo saa. Aha, byabigo. Ngwiki. Hari rata yavuze n'undi ko. Ari kwandika yashishikaye. Okay, ubwo nabwo unenaraye mu buyagazi. No, naraye mu buyagazi mu gitondo cyo shooting. Ariko nakoze niki? Nageze kuri shooting njya ahantu mu cyumba ndafunga. Ubundi mba ngomba kwanza gafata minota 30 ya meditation yo gutekereza. Nubwo nakwandika mesere nka kuko umuhanga mu kwandika filime ntabwo bimusaba nyine ufite ubwonko bukora cyane. Akiyo yagomba kubiri hejo cyane. Uko utekereza byihuse. Kandi ukategeza mu buryo buri hejuru apotari hasi rero kuba nafata nahanga mumfunya imeta 30 nasohoka mbaye episode nk'eshatu ndi ngiye nyine ntago mashaka kumuntu avuge gutya ndi gutekereza okay aho ni fresh sana hanyuma rero reka tunabashimire ariko twibutse n'abantu bari kuri True Love then okay murakoze cyane first of all ndashimira Genesis TV mu hano ni mu rugo sinjya nsaba ndaza ngakomanga mukama karibo nanabasaba gukomeza nyine kudushyigikira ikindi ndashimira mwembi kuko irigara ryo ndihoramo kandi iryanyu ndashimira abayobozi ba Genesis TV nashimira noneho cyane cyane abakunzi b'ibihangano dukora abafana turiho kamivuge nda muri kamera turiho ku bwanyu mutariho sitwabaho simbabeshye iyo ugiye kuri channel umuhanzi ivuga kwa subscribe ukareba igihangano cyanjye ukireba wenjoyinga ariko nanjye mba ndi kwinjiza so abakurikije Genesis TV kano kanya mujye kuri channel yacu Mans TV kuri YouTube mukore subscribe mukurikiranye produits zacu mwemere gutanga ibitekerezo muri commentaire kandi ibitekerezo byanyu turabyubahiriza cyane kuko umwanya wa mbere ngiye mfata ni ugusoma commentaire zose ndazisoma nkagenda ndeba nyine hari izo zigutuka n'abagutuka n'abo burenganzira bwabo ariko nibanda kuri zazi n'iziri positive nanone zazindi zikugira inama rero murakoze kandi mukomeze mudukurikirane aba bandi banditse bashaka kuganira nanjye ni Instagram yanjye ni Bahati Makacha hanyuma dufite account Instagram account ya Umuhanzi TV nayo ni Umuhanzi TV kuri Twitter yanjye ni Bahati Makacha Instagram Facebook hose ni Bahati Makacha that's right okay thank you hanyuma ubwo se n'abandi bavugaho babasanga ku bantu wenda hara bagiye ngo basaba amanimero utu nimero n'uduki twose ariko batukubita ama IG yanyu n'ama Facebook ego nanjye ndabanza kubashimira kwa mwatwakiriye nkanashimira nabagize uruhare mu gukurikirana kino kiganiro kubifuza kuba batuvugisha cyangwa batumenya mu buryo buhagije wansanga kuri Instagram ni ojiniki ni karibu Ubu aho uvuye ubusa kanya warurihese umvaga nasuye account yuyu
Se Janine rije mu gite. Ni twumutoni keza kuri ayiranye. Ndabashimiye mu byo mwadukuri mwadutumiye namwe mwadukurikiye. Ekaratwe tubaherekeze. Amatsiko yo kumubona ari we wa. Reka duherekeze aho muri True Love Series turagaruka natwe dusoza ikiganiro cyacu kiracyara Veni turasaka 27 nirigara nk'ibisanzwe ariko we naribagirwa guys so I'm back in music in few days ago no sorry imisimbe ndavugishijwe afite ngiye kugaruka mu muziki ngiye kuza muziki najyana nari maze imisi abantu bastresa yes ntihangane guseka nakomeza kwirigara nyine nakundi imbogo turazirasa ariko ngiye imbogo narazimenyereye narazirasagura icyo nshaka kuvuga ku bakunzi kubakunzi ba Just Family ku bantu bakunze Just Family ku bantu bakunze yakayaka ku bantu bakunze Bahati muri Just Family ngiye kugaruka mu muziki ariko as Bahati not as Just Family so mfite indirimbo yararangiye indirimbo ebyiri mfite video shooting mu kimwe gitaha mfite n'umuhanzi n'umuhanzi rebo sebo n'umuhanzi umwe cyangwa gufasha tukaza nka nyine nkareba ko byankundira nyine amasomesha ku bantu bakunze bati muzikire ambaka you are back anywa natwe turagaruka mu kanya